boy. Hello guys. Ni peace. Okay, ngo ni peace ntago bikiri gutya. Guys, hope ko mumeze neza. Natwe tumeze neza. The sister show twagarutse. Tugiye gukora akantu gatatu, akantu ku bafite bacu. So guys, muramuzi Winnie icyamamare. Jaja. Amwita Judite. aka Saba. Okay. Jaja, Ihoho, Sabas, Winnie, amazina yose. Guys, umeze mute? So, tugiye gukina. Ni game buriya cyane ni prank. Ni prank tugiye gukorera abashuti bacu. Ni prank. Ni nka prank tugiye gukora abashuti bacu. Guys, tugiye kuba ba pasteri. Pasterine. Ba pasterine bahanura. Jeke baratata. Fire. So guys, mbona tugiye kubigenza. Nyine hari nimero mba mfite. Njyewe nafite. Adafite, n'uyu adafite. Sibyo? So, umwe nyine ari buzihamagare, ndi buzimuhazahamagare. Uyu nguyu afite na Sabasi azime tuzahamagare gutyo. Noneho tugenda tubabwira nyine ngo alo Yesu ashimwe. Imana rero yakugeretse ibi. Oh guys, mbere ko tutangira rero. Guys, uko twafata icyatsi. Oh no, wow. Guys, mbere ko tutangira iyo prank. Ibise murabizi. Babyita ibyansi. Guys, urabona iwacu twakira nyine mu muco nyarwanda. Ntago tumenyereye kumwe rino by'ibikombe. Abari ibyansi. So guys, urabona rero dufite ibyansi, hari abantu baba batazi kubifu. Urumva? Abantu baba batazi gufata icyansi, dore ko bafata icyansi nuko. So, ugashyira ku munwa gutya nyine. Guys, rero nabakiriye. Murakoze cyane. Murakoze nose nyine mubanze mufungure ho mu. Turanza tu. Guys, mu muco nyarwanda nuko ngo kutwakiriza n'abantu cyo twakiriza n'abantu cyo kumwe mu urumva guys urumva nyuma y'uko amaze kunywa kadukomeze prank yacu. Mwabonye uburyo bafata iki cyansi gutya. Merci. Urumva so guys, mu mutara nuko twibereyeho rero murabibona. Ako ni Kigali hari aho njya mbibona, sibyo ra? So tugiye gufata nyine amanimero, tugenda duhamagara nimero zanjye zihuyu, n'uyu zihuyu cyangwa zimwe. Tugiye tuhamagara hamba twaberetswe. Turahera kuri nde? Kuri fa. Njyewe ndi hanze guhamagara. Ngakira. Ni wowe uri bubanze kumbwira nimero. Nimero. Cyangwa ureshiye. Twese si. Wowe urakoresha iyo, njyewe nkoresha iyo. Nimero za Fabo se ziri. Guys. Tugiye guhamagara. Mugiye kwi Allo? Kupa. Uyu sinzi uwayo. Iyo sinzi uwayo telefone ya
Bobo yancana. Nyotinga ataza kutwumva. Duhamagaye umuntu bita Fabrice. Byashobora kumva ko ari njyewe. Twamutinze. Shaka kumva. Yamfashe koko. Soka agiye kwanga. Alo. Ese ashimwe umukozi w'Imana. Bimeze neza. Nitwa Amahoro. Nitwa Amahoro. Ese umeze ute? Amahoro. Meze neza se? Urarwaye ariko? Imana ko yakunyeretseho koko umukozi w'Imana. Maze iminsi mu masengesho y'iminsi 40 sibakwita Fabrice. Shobora kuba wenda wabipinga ariko ngomba gukora icyo Imana yantegetse. Bamubwira ibyo yantumyeho ko umeze nabi, ugomba gusenga cyane, ukananyegera nkagusengera. Kicukiro. Iboye. Mwe mubuze kumukuramo amakuru. Oye birandenze ngo iboye. Guys, nyotinga. Mwumvishe ko urumva? Allô? Oui, allô? Yes, ashimwe. Umeze neza? Nitwa Amahoro Clementine. Sengera mu itorero rya Eglise Vivante. Nerereye mu mujyi wa Kigali. Nkaba rero nkwamagaye Imana yakunyeretseho. Hello? Ko uri mu bantu benshi ko nashaka kugushyikiriza ubutumwa. Mbona ugiye gukora kidabo. Wambabariye. Yego wabanje ukanyumva n'ubundi nari nkweretswe ko utwaye imodoka. Washaka ahantu parika tukavugana gato nta kibazo. Shaka ahantu parika nkubwire hanyuma nta kibazo wikomereze nta kibazo. Simutuye i Musanze? Amazina witwa Yasine. Imana yakunyeretseho rero. Niyo mpamvu muhamagaye. Imana yakunyeretseho rero ko muri ino minsi ugiye kurwara mu nda. Rero birashaka ngo usenge cyane kandi ushijeho umwete. Kandi ndabona ugiye kugura.
aya mabyi rero akuri mu bantu basakuza njyewe ndi umuntu umwe nta wundi muntu turi kumwe ahubwo sinzi amajwi y'ahantu arimo kuva ni abadayimoni. ntabwo byoroshye ukuri yaraparitse imodoka ngo anyuze none ntabwo murimo kunkundira turagukundira unongera gutera guseka muramukubye se twamukubye namukubye sha kandi yari ubundi yazindwe domaga arampamagaye rusite ndakwandika mail ndumva ntazi ibintu birimo gusakuza ushaka kuba ubuze nabonaga nyine muri ino minsi ugiye kurwara mu nda kandi ndabona ugiye kugura imodoka cyane wese uko urumva utabyiyumvamo hano arakubye oya nitwe tumukubye ese mumukupiye duhamagare n'abandi ntabwo biba byoroshye guys urumva rero tugiye kubanurira kugura imodoka agiye wo muhanuriye iki twahise duseka batarabona hari hano baramuze tugiye guhamagara undi witwa Este yego niyi guys ntabwo biba byoroshye wowe muraseka cyane ariko urumva ko abantu bafite kwizera Yasine afite kwizera yaparitse n'imodoka kujyanye aparitse ni ukuri imodoka iyimuhema imodoka umuha imodoka kubera ko yakwizeye na Fab ariko na Fab yabyizeye iyi nta nubwo ari iya Este agira iya Este ndayiziye guys ntabwo biba byoroshye uko si ugukinisha imana reka urumva wayikinisha ntabwo ari ukuyikinisha keretse tumwaturiraho ibintu bibi urumva ariko mu gihe tukaturiyeho ibintu byiza setu kuvuga se kagiye kurwara mu nda ni byiza oya wasanga yakenera ntugiye kugura n'imodoka ntibazajya bumva abantu bavuga mujye muvuga ko ari amadayimoni abadayi baramugiramo so guys tugeze ku muntu bita Keren usoro njya gushimira alo ese ashimye hano uvuye mu rusaku umukozi w'Imana byakunda ko wegera hirya tukavugana byakunda ko wakwegera hirya tukavugana nizere ko ibyo ndi buvuge uri bubyumve siba kwita Keren Imana rero yakunyeretse Imana yakunyeretseho witwa Simwe Rindi usenge cyane rero Imana igiye kuguha imodoka
yisetse ko numva ko ufite kwizera kukiri guke. Yenze ko ujya umuntu kukubwira ngo ugiye ugura kugura imodoka imodoka njya gukijana ufite. Ufite kwizera guke kumuke. Ufite kwizera guke yakukubye. barahabye aravuze ati ye imodoka kanongere ndamutesha umutwe paka. bahise bati ye imodoka se waneze amatwi basi nkakubwira icyo Imana yantumye. Ko wagumye hamwe ukubwira icyo Imana yantumyeho. Tonde ugiye kugura imodoka. ongera utamende mwana bazenze ubundi tumwete ongera utamende ugundi rusare rwitukurikiyeho guhamagara. Vuga undi Diane. Karena aratwica Vuga Diane. Diane afite nomero yanjye. Akareka Ni ukuri. ngira nimero ya Diane Kare rusare umuhamagara. Rusare azijwe. Ese ubwije ijwi ryawe reka ntabwo ari bumenye. Reka se turebe ko atari bukumenye. Diane 0 7 8 2 9 6 0 14. ikibazo ngiye kwihangana ntabwo mbibaje nicyo kibazo ngiye Kare nikamuhereza SMS akavuga umuseka. Kananje yasinye. Yesu ashimwe meze mute ko numva wagira ngo uri umuhanda muravugana n'uwamahoro Clementina abantu batuje twavugana Ado abantu batuje twavugana numva uvugana kwizera guke Imana yakunyeretse Diana arongera ampamagara narindi mu bana basakuza mvuye hirya gusa Imana yari yakunyeretseho imbwira ko muri iyi minsi ugiye kugura imodoka yarava fo ndakapfutya diya Diya turamukunda umfundi ugiye guhamagara Pepe Uhamagaye Moses. uhamagaye Mugisha ino telefone umenye Uhamagara Moses.
ikibazo rusoma uwo muraseka oya ntago nseka ntago ari nkiri umuvugisha maze siyamenye nyine udaseka oya ntago nongera guseka kumva n'ibintu birakabije baruza kutwitondera kandi ubwitondere ushyiremo rusoma njya guseka ntago nongera guseka alo Diane oui Diane oui ese umenye gute ko telefone atari iyanjye nawe rwose biranshekeje kanze muvugisha Moses yanze ki wasohotse tukavugana gatoya urasohotse gato tukavugana ni uwa Mariya yego ese ashimwe mvugira ngo amen wari uri mu rusengero se Imana iguha umugisha disi wasenga ko Imana yari yakunyeretseho ninde tuvugana uwa Mariya Imana yakunyeretse ko uzaba umuntu ukomeye kandi ugashyiramo imbaraga mu gusenga ndetse usengera n'umuryango wawe ikindi nyuma y'imyaka 2 uzaba ufite imodoka nziza cyane amena urakoze usubire mu rusengero none se uri hehe ndi i Kigali agana hehe ku musozi ku gisozi nasenze Imana irayima urakoze ugiye ibihe byiza sawa nawe wafite ariko kwizera wafite kwizera urumva n'ubwo ari mu rusengero Imana izamuha kuba ukomeye imuha imodoka nyuma y'imyaka kandi uzaba ukomeye sura mu rusengero ibyifuzo byawe byose Imana ibihaze kwifuza kwawe amina amina damagare undi Diane ni uduteze agapfutyo ariko ayisamenya ariko barawe ariko rero nawe nimero zawe kuzishaka haleluya haleluya Hello. Yes, ashimwe. Umeze neza. Uri mu kavuyo. ntabwo ari we ni wa Mariya
Mariya Clementine. Clementine. Ndashaka ko kugishaho gato wa minota 5. Mvugira ngo amen. Amena cyane. Amen. Ariko njye ibintu byawe rero wa. Reka uragira umugare. Reka nimwe muri kunseka. Baseye nyine. Nyine mureke gusa. Numva uri ahantu baseka. Ko numva ufite umushiha. Ntabwo umukozi w'Imana agiye guca. Abakozi mw'abana mwamvuye iruhande ni abana bo mu rugo bari gukina. Imana yakunyeretseho ko ugiye kuri muri Bradijo. Eme nta mikino afite. Ahubwo ufite umukino. Ugenda wirabura cyane. Arenze kuri ibi. Guys, ntabwo dufata. So Bob ari kudufata. Shaka gufatwa na Bob nuko. Ndi kubafata nyine. Cyo baragutesha umutwe cyane. Reka tumeze barugamba. Niwe se ndamugamba. Mwana yo kumwereka ko ugiye kuzashaka umugore mwiza. Kandi wo mu Mutara. Kandi wo mu Burasirazuba. Aho ngaho ashobora kumva ko ari umuntu. Wo mu Burasirazuba. Oya. Imana ko irimo kumbwira ko ugiye kuzagura imodoka y'igitonorera. Yara. Ndakwiye umunani. Ari seri yewe. Abya seri ahubwo araseka. Oya mubwira ngo ku isi ugiye kuba muremure ku isi hose. Imana ko irimo kumbwira ko ugiye kongera kwiyongera ku burebure. 37. 837. 19:02. Abanza Ndamubwire ndamubwira. Kajya kwa muremure. Mubwire ko ari kwerekwa agiye kujya mu gihugu cyo hanze. Uze kumubwira ariko ngo Uganda. Oya vuga mu Oya reka mvuge hanze. Ntuvuge nakoresheje hariya. Muri East Africa. Boreba muri kamera. Mugamba araseka. Abantu bose ntabwo bari gufata telefone. Hano. Ese shimwe. Umeze neza. Uratuje twavugana. Uravugana n'umukozi w'Imana. Imana yakuntumyeho rero. Uwamahoro Clementine. Haba n'uyu mu mujyi wa Kigali. Ni Kicukiro. Imana rero yakuntumyeho. Yitwa Rugamba. Imana yakunyeretseho rero.
ugomba gusenga cyane, yakunyetseho ko wenda kujya no hanze. Hanze rero ugomba kubanza ukahasengera cyane. Kandi ugasenga wizeye. Ko numva uvuga nkaho wabipinze se. Ubanza usenge. Ibibanza biragize Imana buri kugiye kuva mu rugo. Mugire umugoroba mwiza. Ukeneye umuntu ugusengera wenda hari utuntu urimo wumva warwaye n'umutwe wajya uhamagara n'umuntu tukagusengera. Sawa maze mwiza. Guys, abantu bafite kwizera ni ukuri. Ukuri barahari. Baracyariho, turimo turagerageza tureba abantu bagifite kwizera ku Mana. Ariko hari abo turimo kugenda, hari abadushwishwe baradutuka. Ariko urumva ko arabyakiriye, agiye kubanza gusenga. Agiye no mu misa. Agiye kujya mu misa, mu Katolike. Agahamagariye inomero. Tubasengera ni ukuri nta kibazo.